Yesu ashimwe, ndabasuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye turaguhimbaje, dushimye ko banye natwe ukaturinda. Icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, twese tuboneze rwose, tubari ibyaha n'ibicumuro. Ukimara kutubabarira uzubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, twemerere indirimbo ikubera umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya w'umugisha ntubimfabusa. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, twamaganye imyuka mibi mu izina rya Yesu Kristo. Dutumiye umwuka wera kugira ngo azategeke mu ruhande rwacu. Icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 46 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ungi imbere Mana isumba byose, genda umunyantege nke, muri iyi si ko ndi umwimukira, ntagufite nagera he. Ungi imbere, ungi imbere, mbere ingabo inkingira. Yesu mbere ingabo inkingira, nka mundu dubize soko y'amazi y'ubugingo, unyoboza umuriro n'igicu, mu nzira injyana mu ijuru. Mbere impamba, mbere impamba, iginunga mu nzira, iginunga ngana mu ijuru. Ningera ku nkombe ya rwa ruzi, uzame gutinyuka. Amazi maremare y'urupfu, nyambuke ngere mu ijuru. Nzaririmba, nzaririmba indirimbo zishimwe, indirimbo zigusingiza. Nzaririmba, nzaririmba indirimbo zishimwe, indirimbo zigusingiza. Mbere impamba, mbere impamba, iginunga mu nzira, iginunga ngana mu ijuru. Amen, amen. Indirimbo iratubwiye ngo ungi imbere Mana isumba byose, ngenda umunyantege nke, muri iyi si ko ndi umwimukira, ntagufite nagera he. Imana ishimwe cyane. Bene data, nimureke tubwire Imana itujye imbere kugira ngo ituyobore, kubera ko twebwe turi abanyantege nke. Iyo twiyoboye turayoba, iyo twiyoboye turatana, ariko Imana nituyobora tuzashyika mu ijuru amahoro, izina ryayo nirishyirwe hejuru. Ngo muri iyi si turabimukira, nibyo koko muri iyi si turabimukira, turacumbitse. Aha ntabwo ari iwacu, iwacu ni mu ijuru. Ni ukuri, nimureke duhamagara Imana kugira ngo ibane natwe, itujye imbere, itubere umuyobozi kugira ngo tuzarangize urugendo amahoro, kuko ntabwo byoroshye. Duhura na byinshi mu nzira, duhura na byinshi biduca intege, duhura na byinshi bituma tujya kure y'Imana, ariko nimureke duhamagara Imana ize itujye imbere kugira ngo
tuzatsinde Satani. Imana itugirire neza. Unjye imbere Mana isumba, unjye imbere mbere ingabo inkingira. Yesu mbere ingabo inkingira. Imana ishimwe cyane. Bene data, mureke duhamagare Yesu atujye imbere, mureke duhamagare Yesu atubere ingabo idukingira, kuko Satani abarasa imyambi myinshi, Satani abarasa ibitero byinshi, ariko Yesu natubere ingabo idukingira ntago bizatugeraho, bizaba binanirwa mu nzira, azajya abyegezayo dutambuke tugere mu ijuru amahoro. Imana ishimwe cyane. Mureke rero Yesu tumugire uwa mbere mu buzima bwacu, kuko niwe shingiro ry'ubuzima kandi niwe buye rizima, nubwo ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryaratoranyijwe. Nimureke tumwikomezeho, ntago tuzakorwa n'isoni. Imana ishimwe cyane. Umwami ududubirize mu isoko y'amazi y'ubugingo, unyoboze umuriro n'igicu mu nzira injyana mu ijuru. Imana ishimwe. Bene data, nimureke tubwire Imana itwongeremo imbaraga zo kuba imbere yayo, itwongeremo imbaraga zo gusoma ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niyo mpamba idutunga muri uru rugendo, niyo mpamba itubwira uko twitwara, niyo mpamba izatuma tugera mu ijuru amahoro. Nimureke tubwire Imana iduhe imbaraga kugira ngo tubashe gusoma ijambo ry'Imana, tubashe kongera ibihe byo gusenga kandi turushaho no gukiranuka, kugira ngo tuzagere mu ijuru amahoro. Muri iyi nzira ijya mu ijuru, Mukristo ngo ari mu rugendo yagiye ahura na byinshi bimuca intege, yagiye ahura na benshi bamuca intege, ariko akomeza gutabaza Imana. Imana ibana nawe kandi iramushyigikira. Natwe nimureke tubwire Imana itududubizemo isoko y'amazi y'ubugingo, kandi tuyoboze umuriro n'igicu mu nzira ijya mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Ngo mbere impamba ijya intunga mu nzira, ijya intunga ngana mu ijuru. Imana ishimwe. Yesu ni ijambo, kandi ijambo ry'Imana niyo mpamba idutunga muri uru rugendo rujya mu ijuru. Mureke rero Yesu atubere impamba, Yesu atubere byose, Yesu atubere umuyobozi, Yesu atubere umujyanama, kugira ngo tuzagere mu ijuru amahoro. Kandi bene data, ndagira ngo mbabwire ngo mujye mufata akanya musome ijambo ry'Imana, kuko niho dukura imbaraga, kandi mumenye ko Yesu ari ijambo. Ngo mbere na mbere ijambo yahozeho, ngo kandi ijambo yari Imana. Mbere na mbere ijambo yahozeho kandi yahoranye n'Imana, kandi ijambo yari Imana. Imana itugirire neza. Nimureke rero dukunde gusoma ijambo ry'Imana, kuko ririmo ibintu byose twifuza, kandi ririmo ibyo dukenera turi mu isi ndetse no mu gihe tuzagera mu ijuru. Imana itugirire neza. Nimureke tuyoborwe n'ijambo iteka, tubeho ubuzima bw'ijambo ry'Imana. Ntago tuzatana, ntago tuzayakoreye Imana, ahubwo ijambo ry'Imana rizatubera impamba muri uru rugendo. Imana itugirire neza. Ngo ningera ku nkombe ya rwa ruzi, uzampe gutinyuka amazi maremare y'urupfu, nyambuke ngere mu ijuru. Imana ishimwe. Bene data, uyu muririmbyi yasenze isengesho ryiza, aravuga ngo ningera ku nkombe ya rwa ruzi, uzampe gutinyuka. Yashatse kuvuga ko ningera no ku munota wa nyuma, ningera no ku munota mbona birangiye, uzampe gutinyuka. Sinzagira ubwoba ko ngiye gupfa, sinzagira ubwoba ko ngeze ku rupfu, kuko bene data, ndagira ngo mbabwire ngo Pawulo niwe wabivuze neza, ngo gupfa k'umukristo ni inyungu. Imana ishimwe cyane. Iyo umuntu akijijwe neza, iyo umuntu yakiranutse, gupfa kwe ni inyungu, kuko mu ijuru nta bibazo bibayo, nta ntambara, nta mahane, nta burwayi bushobora kuhaba. Umuntu upfuye ari umukiranutsi aba agiye ahantu heza. Niyo mpamvu tudakwiye gutinya urupfu, ahubwo nimureke dusenge iri sengesho, nitugera kuri iyo nkombe ya rwa ruzi, Imana izaduhe gutinyuka y'amazi maremare y'urupfu, tuyambuke tugere iwacu mu ijuru. Bene data, iwacu ni mu ijuru, mujye mubyibuka, bitume muhora mwiteguye, bitume muhora muri maso, muririra iherezo ryanyu, kuko nicyo kiruta byose. Iby'isi bitubona, ibi bifatika tuzabisiga, n'iby'igihe gito, ariko mu ijuru
tuzahabona ibyiza byose, kandi mu ijuru tuzahora twishimye tunezerewe, kuko ni ijuru ry'amahoro, ni ijuru ry'umunezero, ngo bariyo baguwe neza. Mwene data ndagira nkubwire ngo biharanire kuzajyayo, nanjye mbiharanire, tuzahurire mu gitaramo cy'abera, nicyo mbifuriza. Ariko hari icyo ugomba gukora kugira ngo uzinjire mu bwami bwo mu ijuru, hari uko ukwiye kwitwara kugira ngo uzinjire mu bwami bwo mu ijuru. Ni wowe wo kwitegura, nanjye nkitegura, ariko icyo ngusaba ni uko wakora ibyiza, kandi mwene data nukora ibyiza uzemerwa, nanjye ngakora ibyiza, ni ukuri tuzemerwa nta kabuza, kandi Imana izaduha ingororano, kandi twambike n'ikamba ry'ubugingo. Imana ibampere umugisha kandi ikomeze ibiteho, Umwuka Wera akomeze abaganze, ngo nzaririmba indirimbo z'ishimwe, indirimbo zigusingiza. Imana ishimwe. Bene data, nitugera iwacu mu ijuru tuzaririmbira Imana, tuzanezerwa, tuzabyina, turirimba indirimbo z'ishimwe zo gushima. Oh haleluya, Imana ishimwe. Turirimba indirimbo zisingiza Imana kubw'imirimo n'ibitangaza, kubw'urukundo yadukunze. Imana ishimwe cyane. Hari umuririmbyi yavuze ngo urukundo Imana yadukunze ngo ntago rurondoreka, ngo ntirugira akagero. Undi araririmba ngo Mwami, ngo ningera mu ijuru ngo uzampa akanya ngo nkubaze iby'urukundo rwawe, icyo wanciye. Bene data, Imana yaradukunze, nitugera mu ijuru tuzaririmba ishimwe, tuzasingiza Imana kubw'urukundo rwayo, kubwo kudukunda ikatwohereza umwana wa Yesu Kristo, kugira ngo tudapfa, kugira ngo tutarimbuka, ahubwo tubone ubugingo buhoraho. Nimureke tujye tubizirikana, dukora ibyiza, kandi muri byose duhamagara Imana kugira ngo tubere umuyobozi, duhamagara Imana kugira ngo ibane natwe, turwanye Satani azaduhunga, twegera Imana nayo izatwegera. Kandi bene data, ndagira ngo mbabwire ngo mujye mube maso, kuko Satani ahora tugenda runono ashaka ko yaconshomera. Ndabinginga mube maso, musenge, kandi muhamagara Imana ibabere umuyobozi. Nanjye nkomeze mpamagara Imana imbere umuyobozi, kuko ntago twakishoboza, ariko dufite Imana dufite byose, kandi dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Kristo azajya abana natwe, kandi ni inshuti nziza, ni umujyanama wacu, azajya abana natwe. Ndabwira n'umuntu rero utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ndagira nkubwire ngo uri gukererwa. Igihe ni iki, mwakire. Uyu munsi ni wawe, ejo ntuhazi. Gukurikira Yesu Kristo ntabwo ari ukuyoba, ntabwo ari ubushishi, nta nubwo ari ukuri icyo umuntu akora, nta nubwo ari ubusazi nk'uko bamwe babitekereza, ahubwo ni amahitamo meza. Ntabwo uzicuza kugendana nawe, ntabwo uzicuza kumukurikira. Mwakire, kuko niwe tuboneramo ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Mwakire, agukure mu gitabo cyo kurimbuka, akwandike mu gitabo cy'ubugingo. Imana ikomeze tugirire neza, kandi Imana ikomeze ibampere umugisha, bene data, kandi Imana ikomeze ibasure, Mwuka Wera akomeze abaganze. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo muyoborwe n'Umwuka iteka. Nimuyoborwa n'Umwuka ntago muzatana, ntago muzajya mu bidafite umumaro, ahubwo muzajya mwumvira Umwuka. Mukomeze mu nzira nziza yo kujya mu ijuru, nanjye nkomeze mu nzira nziza yo kujya mu ijuru, kandi Imana izaduhemba, kandi Imana ngo izagororera buri muntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo buri muntu nakora imirimo myiza, kuko Imana yaturemeye imirimo myiza muri Yesu Kristo, iyo yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Imana ibampere umugisha. Imana igushakaho mwene data no gukora ibyiza, Imana igushakaho no gukiranuka, kuko nicyo ishaka ku muntu wese. Ntabwo yifuza umuntu wapfira mu byaha, ahubwo yifuza ko twese twahindukira tukanyura mu nzira nziza, tukazabona iherezo ryiza. Buri wese ajye yitekerezaho, kandi buri wese akomeze ahore yiteguye, kuko tutazi umunsi n'igihe. Kristo ari hafi kuza gutwara itorero, ariko niba atinze urupfu ntirutinze. Niyo mpamvu nkwinginga mwene data ngo ba maso, witegure, nanjye mbe maso nitegure, kugira ngo tunatunguwe tuzashyike mu ijuru amahoro. Imana ibiteho. Reka dushime Imana kubw'iyi ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye,
tugushimiye neza n'urukundo rwawe, dushimye ko abanya natwe ukaturinda. Mana wagize neza, icyubahiro ni icyawe. Tugushimiye ubutumwa buri mu ndirimbo, muririmbyi yuzuye umwuka araririmba ngo unjye imbere Mana isumba byose, njye ndi umunyantege nke. Mana Data, turi abanyantege nke, tutagufite ntitwashobora, kandi twiyoboye twayoba, ariko Mwami tukugize uwa mbere kugira ngo tugukurikire. Tuyobore rwose muri byose, mu byo dukora, mu byo dutekereza. Mwami tuyoborwe nawe mu izina rya Yesu Kristo. Bankurikiranye ndabasengeye, baye kuyoborwa nawe iteka. Oh haleluya, ubarinde kwiyobora rwose, kandi Mwami ubahe gukiranuka, ubahe gukora ibyiza, kuko nicyo dushakaho. Biteho bagirire neza, urwaye mukize, ufite intimba n'agahinda muha amahoro mu mutima mu izina rya Yesu Kristo. Buri wese uko agukeneye akubone, udafite akazi ukamuhe mu izina rya Yesu. Uwabuze uko abigenza umuremera amashimwe. Oh haleluya, umubyeyi utegereje urubyaro umuhe guheka. Imfubyi n'abapfakazi ndabasengeye, bana nabo mu mibabaro yabo ya buri munsi, ubiyereke rwose, buri wese uko agukeneye akubone. Ukomeza wagura umurimo wawe Mwami, gabanya abarimbuka wongera abakizwa mu izina rya Yesu. Hembura umurimo wawe, oh haleluya, hembura umurimo wawe Data mu izina rya Yesu. Ongera usuku ububyutse, abari bacitse intege wongerera imbaraga. Oh haleluya, batarakumenya bahe kukumenya. Urakoze Data wa twese, urakoze ko wabanye natwe muri uyu mwanya. Icyubahiro ni icyawe. Mwuka Wera naza aherekeza ubutumwa buri mu ndirimbo, bukora icyo wagambiriye. Urakoze kumvishe gusenga. Icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi bagirire neza, ibampere umugisha kubwo kwitanga mu kumva ijambo ryayo, kandi buri wese uko ayikeneye ayibone, bagaruke bundi bushya. Ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo ko ari bwo buruta byose. Naho ubutaha, bye.